Ngiye kubihera umugisha. Uwo mugisha ni uw'amahoro, umugisha w'ibyishimo, umugisha wo gukira ku mutima, umugisha wo kubabarira, umugisha wo gusaba imbabazi, umugisha wo gukira indwara. Uburwayi bwose urwaye, Yezu arakiza, upfa kuba wamwemereye icumbi mu mutima wawe. Aka kanya uramubwira ngo: "Nyagasani Yezu, ngukingurire umutima wanjye." Amen. Tugiye gusubiramo: "Nyagasani Yezu, ngukinguriye umutima wanjye. Ndagusabye ngo uze ugenderere amateka y'ubuzima bwanjye. Icyo ubona kidakwiriye umutima wanjye, nguhaye uburenganzira ugisohoremo. Guhereye umunsi, Nyagasani Yezu, ndashaka ngo ugire icyicaro mu mutima wanjye iminsi yose y'ubuzima bwanjye, sinzongere gutandukana nawe. Ndagushimiye ko unkunda. Ijambo ryawe ni ukuri. Urakoze, Yezu." Ngaho rero twitegure kwakira Yezu. Turahaguruka, turafunga imitaka twese, nta gisigaye. Yezu twamutumiye. Dufunge imitaka kugira ngo Yezu natambuka buri wese amubone. Twihanganire izuba, ntacyo ridutwara, ariko buri wese abone Yezu ugiye gutambuka adusanga. Hano rwose uri muzima, uburyo budukunda ntako bungana, uduhaza twese Ukaristiya. Nyagasani Yezu, tuzi ko uri Imana kandi ko wigize umuntu ukatwigaragariza n'ubu, kandi ukaba uri hano mu isakaramentu itatu ry'Ukarisitiya na buri wese muri twe nitabire ntabwo rutuyemo. Turagusingiza, Nyagasani Yezu, turagushengerera Yezu, turagushimira ko waje muri twe. Kuko rero harahirwa amaso yacu abona ibyo turuzi, n'amatwi yumva ijambo ry'agakiza utubwira, icyatumye umanuka mu ijuru ni twebwe abantu ngo dukire. Singizwa Yezu. Nawe soko y'ubugingo, mu izuka ryawe watsinze urupfu, dutangariza ubuzima. Turagusabye ngo umenye abatabwifitemo. Kuzwa Yezu. Yezu Mukiza wacu, menya abafite ububabare bw'umubiri, utabare n'abugarijwe na roho mbi, batabaza ububasha bwawe, maze ubereke impuhwe zawe. Dutabare Yezu. Bakozeho ikiganza cyawe gikiza, ubakingurire umutima wawe w'impuhwe, bagarure ubuyanja. Komeza ukwemera kwabo, bakingurire imitima yabo, bakire urukundo rwawe, biyumvemo ibyishimo no kwibanira nawe. Ngwino dukoreho Yezu. Nyagasani Yezu, Yezu Umukiza wacu, Yezu mwiza, Yezu amahoro yacu, bakize kandi ubahe imbaraga zo kukubera abahamya. Kubw'ibikomere byawe bitagatifu, bakize ibikomere byabo, bakize uburwayi bwabo, bahe guhumurirwa n'ubuntu bwawe, imitima yabo ihumurizwe n'ibimenyetso by'urukundo rwawe. Dukize ibikomere Nyagasani Yezu. Yezu mwiza, ibyo byose turabigusaba kuko uri Yezu, uri umushumba mwiza, twe tukaba intama zo mu bushyo bwawe. Nyagasani Yezu, twizeye urukundo rwawe kubw'amaraso yawe matagatifu, bakize umuze mu mubiri wabo. Nubwo nta mbuto z'isengesho ryacu tubona muri aka kanya, turabikubwiye kuko tukwizera. Turakwizeye Yezu. Bakize umunabi mu mitima yabo, bakize roho mbi izo arizo zose, baha ubuzima bwuzuye muri Nyagasani. Kubw'umubyeyi wawe Bikira Mariya wababaranye nawe igihe yari iruhande rw'umusaraba, no kubw'inkunga ye kuko wamuduhayeho umubyeyi, kiza abarwayi bari aha n'abadusabye kubasabira, bakize Yezu. Nyagasani Yezu, ububabare bwacu bwose warabwakiriye ubushyira muri wowe, maze kubw'ibikomere byawe turakizwa. Yezu mwiza, tukwerekanye ukwemera abarwayi bose bari hano n'abadusabye kubasengera, n'abaduteze amatwi n'abaturebera ku mbuga nkoranyambaga, turabakweretse. Turagusabye ngo bakize maze basubirane ubuzima bwiza, bakize Yezu. Girira ikuzo ry'Imana nzima, ukize abarwayi bari aha n'abatubonera ku mbuga nkoranyambaga, aho ukwemera gukomeye n'urukundo rwirekuye, bakirane ukwemera ingabire ubahera hano zose, bongerera ubushishozi, babone ikuzo ry'izina ryawe mu bitangaza udahwema kudukorera. Dukize Yezu. Urakoze Nyagasani Yezu kubera ibyo ukorera muri iri sengesho ryahariwe gusingiza izina ryawe abantu bakirizwamo. Iri sengesho ryacu Yezu nyirimpuhwe nyinshi ntirigutahe ku mutima, amaraso yawe matagatifu arihanagureho ubwandu bw'ubwirasi bwacu. Umusaraba wawe mutagatifu Yezu ntuguhuze n'abarigutuye bose n'abarwayi dusabira, maze umutima wawe w'umushumba mwiza uvugire kubw'iri sengesho mu mutima wa buri murwayi. Turagushimiye Yezu dukiza. Yezu mwiza, izina ryawe risumba ayandi mazina, ni izina ry'ububasha. Yezu nyirimpuhwe, icyubahiro, ibisingizo n'ikuzo ni ibyawe, ubana n'Imana Data mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Twakire Yezu ugiye kuza dusanga n'amashyi n'impundu byinshi. Murakoze Yezu. Murakoze. Urakoze kuje udusanga. Urakoze Yezu kuko uri Imana. Urakoze Yezu kuko uri Umukiza. Yezu w'impuhwe nyinshi, tuguhaye ikaze. Karibu mu bana bawe Nyagasani, karibu mu barwayi bari hano, karibu mu basaza, karibu mu bakecuru, karibu mu babyeyi bari hano, karibu mu bapapa, karibu mu rubyiruko Nyagasani, karibu mu bana b'abakobwa n'abahungu, karibu mu bana bato bari hano, karibu mu bana b'ibitambambuga, karibu mu bana bari mu nda bataravuka. Karibu Yezu, karibu muri rwagati muri twe. Uri Umukiza, uri Umwami iteka ryose. Tuguhaye ikaze Nyagasani, nguze udukize. Nyagasani, turakwirekuriye, tuguhaye imitima yacu. Nyagasani, tukwerekanye abarwayi bari hano, umutima wiyoroshya kugira ngo Nyagasani ukize abarwayi bari hano. Tukweretse abarwayi bunyuranye bwo mu mutwe. Nyagasani, kiza uburwayi bw'ubwonko, abarwayi mu bwonko bakize Nyagasani. Umutwe w'uruhande rumwe, umutwe ubabara, umutwe uruhande rw'ibumoso, umukize Nyagasani. Hari ubabara umutwe w'uruhande rw'iburyo, umukize Nyagasani. Kiza uburwayi bunyuranye bw'amatwi. Hari abumva injereri, hari abumva ibintu bihonda mu matwi, kiza uburwayi bw'amatwi. Hari batacyumva, hari abamatwi yamaze kuziba, zibura amatwi, efata. Uyu munsi Nyagasani, wazibuye amatwi y'igipfamatwi kidedemanga, turagushimiye Yezu. N'uyu munsi wabikorana hano ku Ibanga ry'Amahoro. Yezu mwiza, tukweretse abarwaye amaso, uburwayi bunyuranye bw'amaso. Hari abumva ibintu byihirika mu maso, bakize Nyagasani. Hari abumva umucanga, hari abareba mu zuba bakababara amaso, hari aba amaso yatukuye abibishirira, bakize Nyagasani. Hari abatagishobora gusoma, kiza uburwayi bunyuranye bw'amaso. Kiza ubuhumyi Nyagasani, abamaze guhuma badashobora kubona. Hari abahumye kubera indwara zinyuranye z'ibyuririzi, nk'abarwaye umuvuduko, kiza umuvuduko Nyagasani, ukize n'ibyuririzi by'umuvuduko. Amaso cyane cyane, abababara amaso aturuka ku muvuduko, ubakize Nyagasani. Yezu mwiza, kiza abarwaye indwara zinyuranye z'ubuhumekero. Hari abarwaye sinusite, hari abarwaye asima, hari abarwaye inkorora yanze gukira, bakize Nyagasani. Hari abarwaye igituntu, gikize Nyagasani. Uri Umukiza Yezu, uri Umukiza Yezu. Yezu mwiza, kiza uburwayi bunyuranye bwo mu kanwa. Hari abarwaye ishinya, yikize Nyagasani. Abakanja bakababara, bakize Nyagasani. Hari abababara uburwayi bw'ururimi, barwaye ururimi, abarwaye mu gisenge cy'akanwa, ubakize Nyagasani. Hari abamira bakababara, kiza uburwayi bunyuranye bwo mu mihogo, bukize Nyagasani. Hari abarwayi za sinusite zamaze gufunga indwara z'ubuhumekero. Hari abanyoye acide maze inyama zirabyimba mu muhogo, iby'abaganga byarananiranye, baragusaba Yezu ngo bakize, bakize Nyagasani. Hari abashatse kwiyahura ariko Nyagasani nyuma basaba imbabazi. Kubera izo mpamvu hari byinshi byabakurikiranye kubera imiti banyoye, ubakize Nyagasani. Yezu ugwa neza, kiza abapfuka umusatsi. Hari abaryama nijoro bagasanga umusatsi wagiye, ubakize Nyagasani. Yezu kiza, Yezu w'impuhwe, kiza. Hari abakivukanye, hari cyaje bamaze gukura, gikize Nyagasani. Uri Umukiza Yezu, uri Umushobora byose, intama zawe urazizi nazo zikakumenya. Urakoze Yezu. Nyagasani Yezu, turagushimira ko watumiye intama zawe kugira ngo uzikenure. Umuntu wese ari hano kuko wabishatse. Duhe. Duhe kukwemerera, duhe kukorohera, kugira ngo impuhwe zawe zitugereho. Yezu mwiza, Yezu byiringiro byacu, Yezu mahoro yacu, ni wowe amizero yacu ashingiyeho. Nyagasani Yezu, girira impuhwe abanyeshuri bajya ku ishuri bagatwara umutwe. Uwo mutwe ubabuza kwiga, uwo mutwe ubabuza gufata amasomo, nyamara bafite ubushake bwo kwiga. Nyagasani Yezu, bakiza uwo mutwe. Abana benshi bagera ku ishuri bakarwara amaso, ntibashobore kwandika. Nyagasani Yezu, bagirira impuhwe, bagirira impuhwe. Nyagasani, girira impuhwe ababyeyi. Nyagasani Yezu, kiza indwara nyinshi zo mu nda. Yezu Kirisitu, kiza uwo mubyeyi wumva aremerewe mu nda, akumva ibintu bidasanzwe mu nda kandi adatwite, kwa muganga ntibabone uburwayi, atekereza ko ari amarozi. Yezu, umukiza ayo marozi. Yezu, umukiza izo roho mbi. Nyagasani Yezu, girira impuhwe ababyeyi barwaye amabere, bumva barimo utubyimba, bagize ubwoba ko barwaye kanseri, ndetse bamwe bababwiye ko ari kanseri. Yezu, bagirira impuhwe, bagirira impuhwe. Nyagasani, barahangayitse kubera abana babo, barahangayitse kuko babona basiga abana bato, bafite agahinda. Bakiza ako gahinda. Nyagasani Yezu, barakwiringiye, baje kubikubwira kuko bazi ko ubishoboye. Nyagasani Yezu, girira impuhwe ababyeyi barwaye ibibyimba kuri nyababyeyi, barahangayitse. Nyagasani Yezu, benshi byatumye badasama, benshi byatumye nyababyeyi zivumbura. Nyagasani Yezu, bagirira impuhwe, bahe ibyishimo, bahe kukwemera, kuko urabishoboye, urabishoboye. Yezu, turabaguhaye, bagirira impuhwe. Nyagasani Yezu, girira impuhwe abo bagore baje barira, imisego yabo yaratose kubera kubabazwa no gutotezwa, ntibabyihanganira, nyamara abo babana bo ntibabizi, barabeshyewe, barakomereka, amarira ni menshi. Bakiza ayo marira. Nyagasani, bagirira impuhwe. Nyagasani Yezu, baje kubikubwira. Nyagasani Yezu, bakiza ako gahinda, bahe kubabarira. Babarira uwo mugore ufite agahinda kenshi kuko umwana we yiyahuye. Nyagasani Yezu, atekereza ko umwana we bari bamugeretse. Yezu Kirisitu, mukiza ako gahinda, mugirire impuhwe, arakwiringiye, arakurangamiye. Yezu, mugirire impuhwe, muhe kubabarira abaturanyi be, muhe kubabarira ababonamo babikoze. Yezu, muhe imbaraga zo kubabarira. Nyagasani Yezu, girira impuhwe abo bana bakanguka bakarira, bagakanguka bikanga, ni roho mbi babuza amahoro, ni roho mbi bafatira mu bitotsi. Yezu, bagirira impuhwe, girira impuhwe abo bana bato, bagira umutekano. Nyagasani, bakize ayo marira. Nyagasani, bakize iyo roho mbi batera kwikanga. Turabigusabye Nyagasani, tuzi ko ubishoboye, tuzi ko ushobora byose, tuzi ko ushobora byose. Yezu, Yezu mwiza, girira impuhwe abarwaye umugongo. Abamama benshi barwaye umugongo. Nyagasani, bagirira impuhwe. Benshi bagatekereza ko wavuye bari kubyara. Bagirira impuhwe Yezu, kiza indwara z'umugongo, kiza indwara z'amavi, kiza indwara nyinshi zo mu nda. Nyagasani Yezu, girira impuhwe abageze mu zabukuru batagishobora kugera mu ngoro yawe, amaguru yarahinamiranye, bafite inyota. Yezu, bafite inyota, bagirira impuhwe. Nyagasani Yezu, bamara inyota. Nyagasani Yezu, bagirire neza. Yezu mwiza, turakwizeye, tugufitiye icyizere kuko uri hano, tugufitiye icyizere kuko uri kugera kuri buri wese, tugufitiye icyizere kuko uri kuruhura abaremerewe, tugufitiye icyizere kuko uri guhoza abarira, tugufitiye icyizere kuko uri kumara intimba abayifite, tugufitiye icyizere ko uri Uri gukangura n'abafashwe n'ibitotsi, ibitotsi. Yezu, byirukane. Yezu, duhe kuba maso kugira impuhwe zawe zitugereho. Urakoze, Nyagasani Yezu. Kandi Nyagasani Yezu, ubwo wazengurukaga Galileya utangaza inkuru nziza y'ingoma, wakizaga icyitwa indwara n'ubumuga cyose muri rubanda, bakakuzanira abahanzweho, abanyagicuri, impumyi, ibimuga, bose ukabakiza. Girira impuhwe iyi mbaga yaturutse imihanda yose izi kugana maze yikize uburwayi butandukanye. Nyagasani Yezu, kiza uburwayi bwo guturagurika imitsi yo ku bwonko ku bw'ibiyobyabwenge cyangwa inzoga benshi birohamo. Bakize, Nyagasani. Kiza kandi ibibyimba byo ku bwonko.